Yes, reka mfata uno mwanya nongere nshimire mwese bamukomeje kugera mu kurikira gahunda zitandukanye za Rwanda Updates mboneraho no komeza kwifuriza ibihe byiza kuri wowe udukurikira uri hano mu gihugu cy'u Rwanda ndetse namwe mudahwema kutwereka ko mubana natwe muri hirya no hino mu bice bitandukanye by'isi yose nkaba nizera ko Imana ibikomeje kugenda ibarinda. Ndagira ngo rero twihuse cyane tunyarukire mu gihugu cy'abaturanyi cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, aho inyeshyamba za Adifu zikomoka mu gihugu cy'u Bugande zishe abantu bagera kuri 15 zibaciye imitwe. Iyi ngaya ko ari inkuru dukesha ikinyamakuru cyane mu gihugu cy'u Rwanda bwiza.com ndetse ni nayo nkuru tugiye kuba tugenda tugarukaho ku buryo burambuye, ariko nkwibutsa ko uretse n'aya makuru tugenda tukugezaho n'anatandukanye haba muri politiki, muri showbiz, siporo, ubumenyi, imyidagaduro n'andi menshi menshi batandukanye. Ndetse wifuza kubana natwe biroroshye cyane, icyo wakora wari bahanditse subscribe hasi mu magambo atukuruka hakanda, ubundi waba warakunze ibyo dukora tukimara gutunganya inkuru zacu ugajya uzibona ako kanya. Kandi mu bambere reka twihuse turebe ibijyanye n'ubu bwicanyi bw'iyicarubozo bwakorewe aba bantu 15 bishwe kuri iyo 27 ugushyingo umwaka w'2019. Byibuze abantu 15 nibo bishwe kuri uyu wa gatatu hari ku itariki 27 ugushyingo, ni mu gitero gishya cy'inyeshyamba z'abagande zo mu mutwe wa Adifu ahitwa Maleki, akaba ari muri teritwari ya Benin mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru. Nkuko kandi amakuru atangazwa na societe civile yo muri Benin avuga ko izi nyeshyamba zagiye zitungura buri muntu wese zishe zimusanze iwe cyangwa se mu murima, aho bivugwa ko hafi ya bose bagiye bicwa baciwe imitwe. Aya makuru kandi agakomeza avuga ko imirambo y'abantu 15 ariyo yagiye ikurwa ahantu habereye buno bwicanyi, aho harimo abagabo 9 ndetse n'abagore 6 nibo bishwe n'izi nyeshyamba zibishe uru rupfu rw'agashinyaguro. Abishwe hafi ya bose bakaba baciwe imitwe hakoreshejwe imihoro. Iyi nkuru kandi dukesha Radio Okapi nanone igakomeza ivuga ko izo nyeshyamba zarangije zigasubira inyuma, aho ingabo za FARDC zari zimaje gutabazwa n'abaturage zigahita zikabazo zahageze bamaze gusubira inyuma. Aya makuru kandi nanone yemejwe n'amakuru ava mu nzego z'umutekano, akaba yemeza ko abantu bishwe bajyanywe mu buruhukiro bw'ibitaro bikuru bya Oicha. Nkuko kandi byemejwe n'umuryango uharanira uburenganzira bwa muntu Sepado, iki gitero ngo cyagejeje ku mubare w'abaturage bagera ku 100 bamaze kwicwa n'inyeshyamba za Adifu zikomoka mu gihugu cy'u Bugande zihorera ku bitero simusiga bikomeje kugenda bizigabwaho n'ingabo za FARDC. Byanatangijwe kandi ku itariki 30 ukwakira. Ngayo nguko rero abaturage bakomeje kugenda bazira ubusa, bazira rero kwihorera kw'izi nyeshyamba za Adifu bitewe rero n'ibitero simusiga bikomeje kugenda bizigabwaho n'ingabo za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Reka dukomereze no mu yandi makuru. Ngiye ni 5 kuri 5 ndagaruka mu kanya nkomeza nkugezaho n'izindi update. Mwibutsa ko bona ari kitagenda neza cyangwa se ari icyifuzo wifuza kuduhereza wacyandikaho hasi tugahita tugusubiza ako kanya. Mukomeze mugire ibihe byiza. Reka dukomereze no mu yandi makuru. Bamwe mu baturage bakagari ka Nyarutarama mu karere ka Gasabo bongeye kujyana mu nkiko ubutegetsi bw'umujyi wa Kigali bararegera gusubizwa uburenganzira ku mitungo yabo, bavuga ko leta ishaka kubakuramo ku buryo bavuga ko bunyuranyije n'amategeko. Ni ikibazo kimaze hafi imyaka 2 kigibwaho impaka kitabona igisubizo. Eric Bagirubusa. Abo baturage bahisemo kugana iyi nkiko burumwe ku giti cye nyuma y'aho urukiko rwisumbuye rwa Gasabo mu mujyi wa Kigali rwanze ikirego cyabo bari baruregiye muri rusange. N'abatuye mu midugudu ya Kangondo ya mbere, Kangondo ya kabiri na Kibiraro hazwi nko muri Banyahe mu kagari ka Nyarutarama Gasabo mu mujyi wa Kigali. Urukiko ruteshe agaciro ikirego cy'abo baturage baregaga umujyi wa Kigali kubahatira kwimurwa bajya mu mazu batumvikanaho, hari zimwe mu mpamvu rwashingiyeho. Rwavuze ko nubwo bari baregiye hamwe badahuje inyungu ku mitungo yabo ndetse ko na bamwe bari basabye kubahagarika arera mu rubanza nta masano bafitanye. Niko kwigira inama bakongera kurega umujyi wa Kigali, ariko noneho umuntu agatanga ikirego ku giti cye. Amakuru ijwi rya Amerika yabonye nuko kwisonga bwana Jean de Dieu Shika mumwe mu bagomba kwimurwa yabimburiye abandi arega umujyi wa Kigali. Ijwi rya Amerika yamubajije bimwe mu bikubiye mu kirego cye. Nkanjye ku giti cyanjye ndasaba gusubirana uburenganzira ku mutungo wanjye, kuko maze imyaka 2 nta burenganzira ngufiteho kuko washyizwe mu makimbirane.
ngasaba indishyi ya 5% y'igenagaciro nakorewe nkuko biteganywa n'amategeko kuko giye cy'umushinga wagombaga gushyirwa mu bikorwa cyarenze ngasaba indishyi za 5,000,000 zo gushorwa mu manza n'ibindi bihombo nagiye ngira. Bwana Shikamusabwa kwimukara avuga ko kuri iyi nshuro yizeye ko ikirego cye kitazongera guhura n'inzitizi. Ubu rero umuntu ari kurega ku giti cye ntabwo uzansaba isano y'umuntu kandi ndi kwiregera. Ntabwo rero uzambwira ngo naregeye umutungo hamwe n'undi kandi naregeye umutungo wanjye. Izo nzitizi rero ikirego twatanze twakoze ku buryo tutazahura naso. Mu kwezi kwa cyenda uyu mwaka nibwo ubutegetsi bw'umujyi wa Kigali bwakoranye inama na bamwe mu bakodeshaga mu midugudu y'abanyahe bagomba kwimurwa. Ubutegetsi bwabahaye igihe kitarenze ukwezi bakajya gukodesha ahandi ahafatwa nk'amanegeka, kandi hagomba gusenywa hakubakwa inzu zigendanye n'igishushanyo mbonera cy'umujyi wa Kigali. Kuri ba nyiramazu muri Nyarutarama bo ngo ni igihombo bugira kabiri. Bwana Shikamana none, dufite ikibazo twebwe mvuze mu ijambo rimwe ko umujyi wa Kigali wadufashe ku munwa, ntabwo naba mbeshye. Hari ibihombo bibiri turi guhura nabyo. Hari wari ufite uwo mupangaye wari umubeshejeho yaragiye. Hari imyaka ibiri ishize udashobora kuvugurura, udashobora kugira ikintu ukora ku mutungo wawe. Inzu bamwe zatangiye kubasenyukiraho. Njye mbona wagira ngo hari baragira ngo inzu zizasenyuke ubundi batwimura ari ibibanza bisigaye gusa. Mu minsi ishize ubwo umujyi wa Kigali watangazaga ko ugiye kwambura ibibanza batabibyaza umusaruro uko bikwiye, wanavuze ko imirimo yo kwimura batuye i Nyarutarama iri hafi kurangira. Ubutegetsi bwanatangaje ko barangije kumvikana n'abimurwa. Uyu ni Bwana Ernest Nsabimana, umuyobozi w'umujyi wa Kigali wungirije ushinzwe imiturire n'ibikorwa remezo. Ntabwo byigeze bihinduka, gahunda iracyakomeje, gusa kubera ibibazo by'imvura byagiye bizamo cyane cyane imirimo kuri site yagiye igenda gahoro, ariko gahunda yo kwimuka bwo bava muri Kangondo ya mbere ndetse n'iya kabiri, gahunda yo irahari, bakaba bazimukira hariya amazu yabo yateganyijwe mu karere ka Musanza. Kumvikana byararangiye. Abagomba kwimuka bo baravuga ko ibivugwa n'umujyi wa Kigali ku kijyanye n'ubwumvikane ku kubimura bihabanye n'ukuri. Abamaze n'abateganya kugana inkiko bakazabiharira umucamanza. Ibintu byose abayobozi bavuga buri iteka bari ibinyoma kuri uyu mushinga. Nta kintu cy'ukuri na kimwe bajya bavuga kuri ibi bintu. Ntabwo twigeze twumvikana kuva uyu mushinga watangira. Watangiye tubabwira ko tudashaka kubakirwa amaso. Ariko mu by'ukuri kugeza n'uyu munsi bo baracyatsimbaraye. Burana abashobora gutsinda cyangwa agatsindwa, reka tubiharire inkiko turebe icyo zizakora. Na cyane ko amategeko rwose arasobanutse. Niba itegeko rivuga ko kwimura abantu ari igihe kitarenze iminsi 120 kuba utanze indishyi ikwiye, imyaka ikaba bibaye ibiri, natwe tuzareba uwo mucamanza uzumvikanisha ko ibyo bintu bigifite agaciro kandi byararengeje igihe. Ku rundi ruhande, mu bagomba kwimuka siko bose bafite ubushobozi bwo kugana inkiko. Urabona abandi barimo baratanga ibirego bitewe n'uko bafite ubushobozi, ariko nkanjye udafite ubushobozi kimwe n'abandi wenda bakeya batabufite ariko abenshi babufite bo bazabitanga, ariko nk'utabufite we ushobora no kubaharira bakajyana, ariko kuvuga ngo wajya mu nzu imeze kuriya ntabwo rwose ntekereza ko hari umuntu wabishyigikira. Ubwo icyo gihe umuntu ni kwakunda nyine b'inzererezi. Ijwi rya Amerika igera mu Busanza mu murenge wa Kanomba, hari kubaka umudugudu wo kwimuriramo abatuye i Nyarutarama. Byayigoye kwinjira muri izo nyubako, ariko biboneka ko hari izisa n'iziri kugera ku musozo n'izindi zitarazamurwa. Imirimo yo yarahagaze kubera ibihe by'imvura. Amakuru avuga ko amazu bagomba gutuzwamo yahawe agaciro ku nzu y'icyumba kimwe kizwi nka shamburete gihagaze kuri 14,200,000 z'amafaranga. Icyumba kimwe n'uruganiriro ni 19,500,000. Ibyumba bibiri n'uruganiriro ni 25,000,000 z'amafaranga, mu gihe ibyumba bitatu n'uruganiriro byagenewe 35,000,000. Aha niho ruzingiye, kuko ubutegetsi burabasaba kujya muri izo nzu bo bagasaba amafaranga, bakavuga ko n'ufite umuryango w'abarenzi batanu batahurira mu nzu y'icyumba kimwe. N'imiryango isaga 16,600 kandi aho batuye haguzwe n'umushoramari. None ko ikibazo abategetsi b'umujyi wa Kigali bakomeje kugisimbura naho buri wese agisiga uko yagisanze, ninde mu by'ukuri uzakemura iki kibazo? Hagati aho kuva mu ntangiriro z'ukwezi kwa gatatu 2020, umujyi wa Kigali uzatangira kuburana na bamwe mu busaba kwimuka, kuko warangije kumenyeshwa ko ugomba kwitaba urukiko rwisumbuye rwa Gasabo. Itegeko rirebana no kwimura abaturage rivuga ko igenagaciro rirenze iminsi 120 ritarashyirwa mu bikorwa riteshwa agaciro cyangwa se hakongerwa 5% kw'igenagaciro ryakozwe. Kuva iki kibazo cy'abanyahe gitangiye imyaka ibiri igiye gushira. Ehe, wagira ubusa, ijwi rya Amerika i Kigali.